yarumufatanya bikogwe yarumuroberi yarumuroberi kuri ubu ngubu kigiye gukogwaho no kumushakira nyine ubutabazi nyine tukamushyingura we rabisi warusanzwe gukora akazi k'ubukarani muri koperative Hinduka ikorera imizigo mu murenge wa Muhima mu isoko ryo kwa Mutangana rwamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tariki 17 z'ukwa gatatu 2023 Mbarushimana Alex wabanagana nyakwigendera yadutangarije ko yavukaga mu karere ka Nyamasheke ngakaba yarasanzwe arwara indwara y'igicuri ari nakeka ko yabimwivuganye yitwa Gashinya Muremyi Werarise yajaje mu kazi biba ngombwa ko ahantu yakoreraga aza kudusanga twatiye gukorera kuko tubana mu nzu turaganira rwose nta kibazo ako indwara yari afite nari nsanzwe nyeze no mu rugo iwabo barabizi ko ayihorana nibwo nabonye atitimiye mba ndamuryamishije ahantu ari mbo mpamagara mu rugo kuko basanzwe azi ko afatwa n'igicuri barambwira ati nimuryamishe nta kibazo araza kuzanzamuka ngeza saa cyenda kuko byari bibaye isaha ya saa sita zibura nk'iminota nka cumi n'ingahe bwo isaha za saa cyenda zigenze ko ngiye kumutegera moto tukajyana mu rugo nibwo ntongiye kubona mbona ntari kuvuga ndavuga atari ko kanitabaze polisi nibwo naje guhamagara polisi nyine nibwo birangira gutya yavukaga Inyamasheke mu murenge wa Cyato Nyamasheke na karere umurenge ni Cyato akagari rugari bo umudugudu dutsinduka tukaba twabaga hano Kigali ku gisozi bo yaba yazize igicuri bitewe n'uko udahumeka niko njye nabibona bitewe n'uko wenda mu buryo bwo kuba nabonye yinyariye nyuma zaho ariko agititimira nibwo nahise niyambaza polisi birangira mbonye atagihumeka nibyo natekereza akomeza asaba ko ubuyobozi bwakagombye kubafata mu mugongo kugira ngo nyakwigendera be yabasha gushyingurwa wenda ubuyobozi ni ukuba badufasha wenda hano abari kugira ngo umuryango we umugereho kandi anashyingurwa ino nta kindi bamwe mu bakoranaga na nyakwigendera bavuga ko agahinda ari kose ngo kuko bashenguwe n'urupfu rwa Nshimye Umuremyi urupfu rwatubabaje ariko nubwo rwatubabaje urupfu ntabwo nzi ukuntu rwaje kubera ko umuntu yagiye araryama umukabakara niwe wamubonye ni uko nyine uko twavayo nuko twabyakire Imana muhe iruhuko ridashira umuyobozi wa koperative Hinduka avuga ko Nshimye Umuremyi atari afite imigabane muri koperative ngo ariko barakora iyo bwabaga bakabasha kumuherekeza ku isaha ya saa kumi n'ebyiri bambwira ko umuntu ngo ameze nabi naje njye hano kuri tere bageze nyagera asanga yapfuye ariko uriya muhungu yari asanzwe arwara igicure cyiza kikamufata kubona yikubise hasi araryamye akongera akabyuka urumva uyu munsi byaje kugenda yuko cyamufashe birangira ashijemo umwuka ibijyanye n'imigabane ntabwo yagiraga imigabane muri koperative yari umufatanyabikorwa yari umuroberi umufatanyabikorwa uzagakora kugira nawe yibereho gusa agahembwa ahita yajyana terebite kuri ubu ngubu kigiye gukogwaho ni ukumushakira nyine ubutabazi nyine tukamushyingura tugahamagara n'imiryango yiwe ikaza tukamushyingura nabo bahari turi kumwe ubwo twavagaho nyakwigendera yaguye mu mbuga yo kwa Mutangana hasanzwe hacururizwa amakaroti umurambo wa nyakwigendera wari ukigaramye aha utwikirije agashuka mu gihe abaturage bavugaga ko banenze ubuyobozi bw'umurenge wa Muhima ngo byibura babasha kujyana umurambo wa nyakwigendera mu buruhukiro bw'ibitaro BTN TV mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. Uyu ni Bikorimana Jean Paul ukomoka mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo avuga ko yaje mu mujyi wa Kigali ahazwi nk'i Remera aje kuhashakishiriza umugati agahura n'umukire witwa Gasana Fabius akamuha akazi ko mu rugo aho yahembwaga amafaranga angana n'ibihumbi 35 ku kwezi gusa uyu mugabo ngo byo gushaka umugati ntabwo byaje kumuhira dore ko ngo yaje kumara imyaka itatu irenga uyu Fabius atamwishyura amwizeza ko azayamuhera rimwe ariko kugeza n'iyi saha bakaba baratandukanye nta giceri na kimwe amuhaye nk'uko abigarukaho bigeraho ngaho ndamubwira ati rero ndabona ko nta kazi kagihari reka tutandukane umeze amafaranga yanjye wari ngezemo nigendere njye gushaka kandi ndaza hano ati ibyo biroroshye
nabandi bakoze ukazi nabo nabo baramubwira ati nako tashaka kubarisha tubona amazi abaye maze kuba menshi reka natwe tubarire ukarabyemera araza uwo munsi bakoze bose bareka akazi araza ahageze boke ngo mwese ngo buri wese mukozi wese yemerewe tike ngo y'ibihumbi 10 akagiye wabo ngo iminsi 15 ngo yarangira akagwa kutora amafaranga ye bakoze turabyanga se mu 10,000 raduha turagiye wacu kumara iki ayo matike turayakura hehe azatugaruka ngoke ngibyo ngibyo ngo mwega ngo mushakaho mubango ngo nago bindeba ngo tegeze iminsi 15 15 turaza kuva mu mukozi ari duhagarariye undi witwa Minani aratubwiye ati rero nadu 10,000 ji aditumi kirara hepfo mu hantu mafite amashambure nibirangira iminsi 15 irangira ati amafaranga twigendere akomeza yashaka abandi bakozi cyo gihe arabyemeye ngo ati umubiri mukozi naza yandike hanyuma bayamuhe mukozi wese barandika bamaze kwandika tujya muri ayo mazu ariko ngiye amafaranga nayo yamaye 10,000 byamaye yambwiye ngo ngiye ngo amafaranga ararangiye kandi ngo nzayabone ejo ejo ngiye mwandikiye ati nawe mfite ntegereza ndaza kukoreza kuri SMS nimugoroba birangiye ndabona tubona iminsi 15 irarangiye tujya kumwe amafaranga arabahemba bose yangezeho ngo ngiye ngo ninandike ndamwandikira ndari umuhereza ararusoma arangije namwe ngo ndabona bwije ngo genda ngo buryamye ngije ngo nyuma ya saa sita ngo uzaze ngo ufate amafaranga yawe ugende ngatatu ahangana na miliyoni 1,370,000 nawe mukozi wo mu rugo ngo 3,500 ku kwezi akomeza avuga ko ikibazo cye yakigejeje mu nzego z'ibanze kuva ku mudugudu akagari ndetse n'umurenge wose bakizi ariko batumizaho uyu mukire ngo niyitabe ibyo avuga ko ndetse aya no gukomeza gusiragizwa n'uyu mukire ndetse yafatanyije n'inzego z'ibanze dore ko ngo yasubiye kubegera bakamubwira ko ikibazo cye ngo batakirimo bakivuyemo ubuyobozi iyo aho nagerageje kunega mu mudugudu yanga kumfasha ikibazo ngerageze ko njya nitabaza gitifu w'akagari ategeka mu mudugudu kunyemurira ikibazo biranga aranyarya njya mu kagari ngiye mu kagari gitifu w'akagari mwanditse conference ya mbere niyitaba iya kabiri niyitaba iya gatatu tujya na gitifu ageze yumvise ko njyanye na gitifu ahita asohoka aragenda amaze kugenda gitifu aranyandikira njya ku murenge konferansiyo ya mbere bayimuhaye niyitaba yamaze kwita konferansiyo ya kabiri bayimuhaye ari kwitaba ejo nabwo abayobozi b'umudugudu banze kuyifata konferansiyo barambwira ngo ibyo ngo uzagende ngo bikurikirane ngo ntabwo tukibyitayeho uyu musore agomeza yifuza ko yahabwa amafaranga ye akaba yabona uko asubira mu cyaro akajya kwishakishiriza indi mirimo yahakora dore ko Kigali yo ngakomeje guhuriramo n'ibizazane byinshi nicyo nifuza nukuma amafaranga andimo nataha kuko ubuzima ndimo nibubi nafite ko kuba kandi ndwaye umwijima ndimo ndivuza n'umugubo ejo bundi bari baneze bagiye bamenye telefone kubera kunega nafite ko kuba ndarara kuzaha ahantu hariho hose mbonye BTN TV yifuje kuvugisha uyu Gasana Fabius gusa ku murongo wa telefone atubwira ko atwaye naza guguka aza kutuvugisha gusa kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru nta kintu na kimwe yari yakadutangariza BTN TV yifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Remera buvuga kuri iki kibazo tugerageje telefone y'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ntiyadukundira gusa uyu musore avuga ko kuri ubu ngubu nta hantu afite ho kuba ubuzima bugomeje kumusharirira ariho ahera asaba ubuyobozi bireba kuba bwamufasha iki kibazo bakaba bakinjiramo akareba ko cyakemuka kugira ngo nawe arebe ko yahabwa uburenganzira bwe akaba yakwishyurwa aya mafaranga aberewemo ngende Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali nyuma yaho bamwe mu baturarwanda bamaze igihe kirekire cyane bagaragaza yuko kubona uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga mu Rwanda ruzwi nka perime bikomeje kugenda bibingora abahizi kuri ubu umukecuru w'imyaka 62 y'amavuko akaba yatsindiye uru ruhushya nk'uko asobanura uko byagenze kugira ngo ashobore kuba yarutsindira nitwa Anastasia Nyirabahinde yego nari narihaye yo kubona uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga rwa burundu mvuye kurukorera hariya muri Norvège yitwe Karama kandi ndarubonye ndarutsindiye nibyo byishimo mfite no munsi nakoreye uruhushya rw'agateganyo mu kwezi kwa 10 mu mwaka wa 2022 noneho gutangira kwiga ku ruhushya rwa burundu ntangira mu kwezi kwa 11 k'uwo mwaka ariko ntabwo nigaga umunsi ku wundi iyo ndebye nk'iminsi nize nyine ngenda nsimbuka mbona iyo nize nyegeranije yaba nk'amezi abiri
umva icyo nababwira uwibeshya icyo kintu cyuko bikomeye aribeshya cyane nagerageze kuko iyo wize uraza ukabazwa ugatsinda nibagane ababigisha nibamara kwiga bazatsinda pe ntamana nizarimo ni ibintu bigaragara ibyo wize iyo bishyize mu bikorwa uruhushya bararuguha ari 62 y'amafoto prime bashikiraga prime kuyibona prime buri iri mu bice bigize iterambere ry'umuntu kuyibona ni ngombwa ku myaka yari yo yose cyane ko imyaka nyigize hari ibyo nakoze nange rero ngeze urwo ruhushya nkagira n'icyo kinyabiziga nkitwara nakumva ari ugusaza neza bajene ubutumwa nabaha nibareke kwishyiramo inkuru z'ibyo bigeze kumva ngo gukorera uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga mu Rwanda birakomeye ahubwo bitabire amashuri abyigisha babigishe kuko biroroshye rwose niyo mbashije kuyibona ntabwo ari bo byananije bamwe mu baturage nabo bagaragaza yuko batungwe no kubona uyu mukecuru w'imyaka 62 y'amavuko gusa bakagaragaza yuko binabasigiye isomo nabo bagiye kuba batinyuka bagatangira gushaka uru ruhushya tugomba kwigira ku muntu tugomba kumwigiraho niba yabashije kubona icyangombwa cy'u Rwanda nanjye muto yanshobora kukibona n'umwana mutoya uri munsi yiwe nawe ashobora kukibona buri muntu wese arashoboye muri make premier ntabwo igoye ahubwo asabwa ari ibintu bisabwa n'ukwiga ukabiha umwanya ukabufite n'ubushobozi nta mpamvu utabona premier ntabwo bigoye rwose kuko n'ibindi bitse bigoye ntabwo umukecuru nk'uyu yabona premier yakwiga akayibura akubona umuntu ukuze nk'uyu nguyu washa kwiga kiga amasomo akayamenya akiga imodoka akayimenya akamya sirikasiyo akamya parikingi akamya demaraje nuko abyabyize akabimenya bivuze ngo ntabwo bipoke ku muntu abyize Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda CCCP Irere Irene yahise agira ubutumwa agenera abaturarwanda muri rusange ndetse agaruka no ku rubyiruko rushaka uru rushya rwo gutwara ibinyabiziga muri rusange abajene nyine bakunze kwitwaza yuko ngo permiso mu Rwanda bizamini bikomeye ntago ari byo iyo wize neza uratsinda nibyo nahereho mvuga ko bapima amatwi abantu bose baba bira yuko kugira ngo ushobore gutsinda hari ikiguzi runaka ugomba gutanga cyangwa se ugatanga amafaranga kugira ngo hagire undi muntu ubikugira mu byo nibyo ni amakosa ku buryo ubifatiwemo nawe abihanirwa icyo ni icya mbere icya kabiri ni abantu batwa bashaka permi zo hanze batarigeze bahaba batarigeze bahatura batarigeze bahakorera izo permis z'inyamahanga nazo z'ingurano nazo twabagira inama yo kuzirinda hari amategeko agenga izo permis zo hanze ayo mategeko nayo agomba kubahirizwa nyine ubundi ni umwaka iyo ufite permis yo hanze kandi nabwo ugomba kuba uyitunze ufite izindi mpapuro bindi byangombwa bizerekeje Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali